Nta kuntu twapanga nkajya nkuzanira abakiriya. Reba, arasojya n'inzoka yicana. Wapi, mbwira ibyo ngibyo, nzajya unyishyura mbazane. Utwaye iki? Ntabwo Ah, ndwaye, uje nzajya kundagira nkuzanira abakiriya. Uzajya unyishyura. Ndakuzura umurozi w'igisaka. Wapi, urabeshya. Ah, reba ko twatanye n'ibicaro by'ikuzimu. Wapi. Ah, Mbwira nzajya nkuzanira abakiriya. Reba igishatanya ni karabuteni. Mbwira nzajya nkuzanira abakiriya, sibyo? Reba igisatsi gisika cy'umukurambere, reba akatwajyana akatwabukiri. Abakiriya. Yaje gushaka Ntawe abakiriya. ngiye, uranutse, ndabiretse, ntawe ngiye. Nireke. Ntawe ngiye. N'ako gapira nk'ak'umwana. Banyi, ndanigendera. Sasa agenda, reba akamwe wajyana ak'abashoferi yazuka kirakijije cyane n'akari akabuno. Wabaye ikikonde buri kugenda gutya? None tugende nkwereke umupfumu ubikora kakavaho neza. Akayaga. Tugende nkwereke umupfumu ugaswera uve mu budemu. Haguruka, haguruka, tugende nkwereke umupfumu ubikora bikavamo. Umupfumu? Tugende, tugende, arabikora. Abapfumu baba bafite inzoka ayishyize mu kibuno se Bamwita igafatwa. Ryangombe. Tugende, ni 10,000 byonyine. Aramvura nyine mu kibuno. Ewe, harimo ibisebe koko. Nyine. Yewe, hari n'urundi rutipe rufite ijya rimwe ryanganye na voka, ubu naryo yarivura. Nabwo yaruvura de. Ngo namuzanye umukiriya. Umukiriya wa mbere namuzanye. Ubonye iki se? Dore nguyu. Ubona iki? Kugera nk'amataza. Uratubeshya sha, reka twikomereze twigende. Reba igitwanya n'inzoka. Uratubeshya, reka tubyinire sha, tubyinire, uratubeshya. Harimo ibisebe ariko. N'igisebe. Reba akabona wajyana ak'abashoferi. Ntisubire kwishakira abakiriya, urabumuvura. Reka nguvure wegenda. Ngamvura. Reka njye gushaka Utaza abandi. nawe inzoka iragufata sha. Yose ndahita nyira. Wakize, wakize, genda, genda. Genda n'ikivovo, genda, genda. Nangiye koroherwa wa kintu na. Mani, ngenda arwaye. Umeze ute se? Umeze neza. Urwaye iki se? Sha mani, ndwaye imitezi. Urwaye imitezi? Eh. Utambwira ko wakoze imiti na wa mukobwa wo kwa Bakezi. Umva pe. Sha karacitse mani. Wa mukobwa arambwira ngo nurwaye imitezi kandi Mani bavuga ndwaye ko mani ari niko kari kayirwaye. Oya, na nawe wari uyirwaye. Wapi? Oya, nibyo, tugende nkwereke umuvuzi rero. Umuvuzi asari. Ni 100,000 byonyine. 100,000 sinaba ndi kugura inka. Ubwo ntabwo ushaka gukira, naribi n'1000 arakuvura. Uragurisha ya sambu yawe cyangwa umugore wawe barana amajoro Ntabwo 2. umugore wanjye se. Nyine uramuha umugore wawe barana amajoro 2 akuvure. Tugende, nta kibazo. Tumanuke. Uje kwenda icyo umuntu ufite agakonje ni mubazi. Uzana undi muvuzi. Genda, uzazana abandi ejo, uzazana abandi mu cyumweru gitaha. Ejo kwivuza iki? Nzana abandi. Utwaye ibibya. Washaka igitsina kinini, ariko amabya muto, igitsina kibe kinini. Amabya abe muto. Yego nyine. Kuko ashaka ibibya ngibya. Ntabwo uramvurira. Ashaka ibibya ngibya busikete. Wapi? Yarabyimbye. Reba akamambiri. Amabya, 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 amabya. Amabya, amabya yara yakize. Uzambwire n'abandi. Urabyemera? Okay, ndarwara mu.